tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva re tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteza amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe uko wareka kuba imbata y'ibyo by'abwenge. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mwami wacu, ngushimiye umwanya mwiza umpaye ngo nganire n'umwana wawe, izina ryawe rihimbazwe. Nyagasani, tugiye kuganira uko wareka kuba imbata y'ibinyobyabwenge. Ndakwinginze ngo uzubane natwe, kandi ufite icyo kibazo umubere igisubizo, kuko ni we wamuremye, uramukunda, uramucungura, ntiwifuza ko yazabura ijuru, ahubwo ushaka ko mwazabana. Ngaho ngwino ukomeze umufashe kugira ngo urugamba ariho urumutsindishirize. Bisabye mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Te cereza ngashishisa umwanzi yali amosi imandise sezo sewe ajirango jende muchite maze akanzi tira shimwa yesu wanjiri yeneza aho wangu zinza ibajirwa bashishamwire n'abandi bose bamenye ko ugira neza shimwa yesu wangiriye neza aho wangu sinza ibajirwa bashishamwire n'abandi bose bamenye ko ukize ibyaha. Umunezero ni ukuba utagize ikintu na kimwe mu buzima cyakubase. Iyo bavuze ibiyobyabwenge, abantu benshi bahita bumva ibibuzanyijwe n'amategeko nk'urumogi n'ibindi bitandukanye. Ariko aha ndashaka ko tuganira ku bintu bitandukanye rimwe na rimwe tubona ko byemewe muri sosiyete cyangwa mu gihugu, ariko bigatuma utabasha kubitegeka, ahubwo bisigaye bigutegeka bikakugiraho imbaraga. Aha harimo rero nk'inzoga, muzi ko inzoga zikoreshwa mu mihango myinshi y'Abanyarwanda. Inzoga ziracuruzwa ku mugaragaro. Inzoga ntabwo zifatwa nk'ikiyobyabwenge. Itabi nubwo riba ryanditseho ko atari ryiza ko ryica, ariko riracuruzwa ku mugaragaro. Ikawa n'ibindi. Ibi ni ibintu abantu benshi bakoresha bitanahanirwa n'amategeko, ariko bikaba bigira ingaruka mbi ku mubiri, ndetse atari ubikoresha wenyine n'umuryango ushobora kugerwaho n'ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari n'ibindi bikorwa bitera ububata, tukabyita ko nabyo bijya mu cyiciro cy'ibiyobyabwenge, ariko bitarimo uburozi bujya mu mubiri, ahubwo bibamo uburozi bwica intekerezo bigahindukira ubikora ububata. Ibyo twashyiramo nka za filime z'urukozasoni, urusimbi, ikoranabuhanga. Ahangaha tuvuze ikoranabuhanga ni abantu baba kuri ibyo twita za computer, laptop, ama internet, imyitozo ngororangingo, cyangwa abantu baba barabaswe na siporo, cyangwa se za regime abantu bafata bashaka kunanuka, cyane cyane ko bashaka kubyibuha ngo ntabwo bagira ikibazo gikomeye, hano bwo dufite imibare myinshi, ariko ahubwo abantu bajya bashaka kunanuka bagahora ubuzima bwabo bwose bashaka gufata ibyo twita regime, imirire itandukanye kugira ngo rero kubananura bagabanye ibiro, ugasanga ubutunzi bwe bwose bumariye muri ibyo bintu, ugasanga bigezaho noneho bimuviramo uburwayi buzivurwa no kwa muganga buzwi butere indwara yitwa anorexia mentale, ni ukuvuga kugira cya kintu cyo
kuba imbata ya regime kugeza naho noneho umuntu yumagaye agacika intege ku buryo umubiri usigara inyama zarashizeho asigaye ari amagufa gusa ahagaze cyangwa ukabona n'uruhu rworoshe ku magufa gusa byarahindutse uburwayi. Yaba rero ibiyobyabwenge bibujijwe n'amategeko, yaba ibitabujijwe n'amategeko, icyo tugendereye ni ingaruka bigira ku muntu kandi bigatuma abura umudendezo ndetse n'amahoro. Iyo umuntu abaye imbata y'ikintu kimubuza umudendezo akumva buri teka cyakintu agomba kugikora kandi uko ugenda ugikora niko kigenda kirushaho kukugiraho imbaraga kugeza igihe usanga utakibasha no gutekereza cyakubuza n'ubuzima bwawe busanzwe. Reka nguhe n'urugero ufatika kugira ngo ubyumve. Tufate urugero nko ku nzoga. Utangira unywa gake ukagenda wongera igipimo kakagenda kakurusha imbaraga kugeza hahandi utagira n'amasaha ahubwo atangira mu gitondo unywa. Nimba tuvuga nkaga nimugoroba gusa muri mu minsi y'ikiruhuko nyuma y'amasaha y'akazi buri munsi ukazageza n'igihe utageze unywa mu gitondo noneho ku buryo utagishoboye no gukora akazi gasanzwe kagutunga cyangwa gatunze umuryango wawe. Ugira ubushake bwo gufata ikiyobyabwenge ukagifata mu kanya gato ukongera ukagira ubushake ugasanga ntukigitegeka ahubwo urimo urategekwa n'ibiyobyabwenge. Uko ugenda umenyera gake gake niko cya kiyobyabwenge kigusaba kongera ubwinshi bwacyo kugira ngo ubashe kumva umerewe neza. Mu yandi magambo nimba wanywaga icupa rimwe ukumva birahagije, iyo umaze kumenyera wumva rya cupa ntaho rigukoze ukagusaba yuko wongeraho irindi gutyo gutyo amacupa akaba abiri ejo akaba atatu ejo bundi akaba ane gutyo gutyo. Iyo ubuze cya kintu rero wabayeho imbata ugaragaza ibimenyetso haba mu ntekerezo ukumva ubuze amahoro ndetse no kuba wagira icyo ukora kindi bikanga kuko ntabwo ushobora gushyira umutima ku kindi kintu icyo ari cyo cyose ndetse ukaba wagaragaza n'ibimenyetso ku mubiri kuko umubiri uba waramenyereye bya biyobyabwenge. Iyo bibuze rero umubiri utangira kugira ibimenyetso bitandukanye nko gususumira cyane cyane intoki rimwe na rimwe ugatitira kutaguma hamwe ibyo nakwita agitation kudasinzira gusimbukwa n'umutima kugira ibyuya kugira isesemi ndetse rimwe na rimwe bikaba byavazamo no kuruka. Ibiyobyabwenge bigira n'ingaruka ku bwonko. Ibiyobyabwenge bijya mu mubiri ndavuga ibinyobwa cyangwa ibiribwa cyangwa ibihumekwa iyo bigeze mu bwonko bituma ubwonko butakaza ubushobozi bwabwo bwo gutegeka umubiri gukora ibintu bimwe na bimwe. Niyo mpamvu mujye mubona nk'abasinzi cyangwa bafashe ku rumogi hari ibintu bakora batakagombye gukora iyo ubwonko bwabo buba burimo gukora uko bikwiye. Ukabona ibintu bibujijwe barabirengaho cyangwa ibyo udashobora gutinyuka gukora barimo barabikora kubera ko batagifite intekerezo nzima. Iyo rero kubikoresha bibaye akamenyero bikamara igihe kinini bigeraho ubwonko bugatakaza ubushobozi bwabwo burundu bwo gutegeka umubiri gukora ibintu bimwe na bimwe. Izo ngaruka zo mu bwonko ntabwo zigarukira ku bakoresha ibiyobyabwenge byinjira mu mubiri gusa ahubwo n'abandi bakoresha ibiyobyabwenge bitinjira mu mubiri umuntu atabiriye cyangwa atabinyweye atabihumetse ahubwo bagakoresha ibiyobyabwenge biciye mu myitwarire y'umuntu nabyo bigira ingaruka ku bwonko. Urugero nk'abantu bakunda kureba amafilimi y'urukozasoni nabo bagira ingaruka ku bwonko kuko bibatera ubushake bwo kureba izo filimi. Iyo atari kuyireba akumva nta mahoro ndetse na ya mashusho yarebye akomeza kumutembera mu bwonko akumva ntahagije agashaka kureba andi akomeye kurushaho kuko abasa n'uwamenyereye ya yandi yoroshye kugeza igihe adashobora kwihanganira kumara umwanya atabirebye atari bya mashusho bikaba byahagarika n'ubuzima busanzwe. Umuntu akaba yarara yicaye bukarinda bucya ntaryame akireba ayo mashusho kandi yagera no ku kazi niba ashobora kugira amahirwe yo gukoresha bya byuma bya mudasobwa ugasanga umwanya munini aho kuwukoresha akora ibyubaka ahubwo aba ari muri izo filimi bikaba byakwica n'akazi ke bikarangira nta musaruro atanze ubwo bikamubaho akarandi ku buryo yabuze uburyo areba izo filime usanga abuze amahoro mu mubiri we ntagume hamwe ntabashe gushyira umutima hamwe mpaka abonye igituma atuza. Ikibi cy'izi filime nuko akenshi zigendana no kwikinisha kuko iyo uzireba zibyutsa intekerezo bigatera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina umuntu agatangira kwikinisha ubwo rero zica atari mu bwonko gusa ahubwo n'ubuzima busanzwe bw'imibanire kuko niba waramenyereye gushaka umunezero uri wenyine ntuzagira umutima wo kubana n'undi kandi ibyo ntabwo byari mu mugambi w'Imana.
ko umuntu azajya yishakira umunezero ku bijyanye n'ubuzima bw'imyanya ndangagitsina. Si ibyo gusa rero, nk'uko natangiye mbivuga, ushobora no kuba imbata byo gukoresha bya byuma igihe cyose ukaba uri kuri mudasobwa. Ariko akenshi uzasanga bakunda kureba za filimi, nubwo atareba izo z'urukoza soni, ariko filime zose ureba zigomba kumenya zimara igihe kingana iki, bigutwara umwanya ungana iki, iyo utayirebye wumva umerewe ute. Ubu noneho haje na za telefone zigezweho, aho usanga ibyo byose dukenera muri mudasobwa byose biri hafi yawe muri telefone. Zatwaye abantu umwanya, ku buryo usanga abantu basigaye babana nk'abatari kumwe, buri wese ahugiye muri telefone, ntawe ugifitiye umwanya undi. Kugeza ubwo usanga no mu kazi umuntu ahugira kuri telefone ntiyite ku nshingano afite, kandi azi neza ko ariho akura ikimutunga. Hari umukobwa nzi yari afite telefone, aho akaba akunda telefone cyane bikomeye ku buryo ashobora kutararana nayo, kutirirwana nayo, niyo ipfuye baramuhora ati telefone yanjye yapfuye cyangwa telefone barayinyibye, ku buryo ashakishwa ashoboye kose kugira ngo abone indi telefone. Hari igihe yigeze kubyamubayeho ayibagirirwa ahantu muri famiye, ariko aho agereye mu rugo kandi bwari bwije cyane, aravuze ati sinshobora kurara ukubiri na telefone. Aho mu gihe namugiraga iminsi waba telefone ukababwira ko baza kuyikuzimiriza ukazajya kuyifata bukeye, ati reka sinasinzira cyangwa mpumeka ntararanye nayo. Byabaye ngombwa ko abyuka igicuku cy'ijoro saa tanu saa sita z'ijoro agenda ajya gushaka telefone, aho uragira ngo nkumvishe uburyo ki kintu kiba cyarakugize imbata yacyo. Nari umusinzi bikabije, umunsi wose ngirirwa mu inzoga, agwa mu myobo nkavunika, nakira nkajya gushaka izindi abana banjye, mose ntacyo nari mbamariye, ahubwo ni bo bamfashaga igihe nabaga navunitse. Nshimwa Yesu wangiriye neza, aho wankuye sinzahibagirwa, mbashisha mbwire n'abandi bose bamenye ko neza. Nshimwa Yesu wangiriye neza, aho wankuye sinzahibagirwa, mbashisha mbwire n'abandi bose bamenye ko ukiza ibyaha. Ese wakwirinda gute kugira ngo utabe imbata y'ibyo bintu? Kuba imbata y'ibiyobyabwenge akenshi bitangirira mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu, cyangwa mu gihe umuntu aba atangiye kuba umugabo cyangwa umugore, ndavuga mu myaka 20-25. Niyo mpamvu kwirinda bigomba gushyirwamo imbaraga muri icyo kigero. Ku mashuri usanga abana bigishwa ko gukoresha ibiyobyabwenge atari byiza, ndetse usanga n'igihugu kidahagarariraho gusa, ahubwo inzego zishinzwe umutekano, zishinzwe ubuzima, zikomeza gukangurira bene gihugu ingaruka zo gukoresha ibyo bintu nuko babyirinda. N'ababyeyi bagomba gufasha abana babo, kuko ni inshingano yabo ya mbere kumenya uko ubuzima bw'abana bumeze. Ntibabe ba ntibindeba ngo baharire uburere abarimu na leta, ahubwo bagomba gufata iya mbere mu gufasha abana babo, bakazibukira ibiyobyabwenge ubwabo, kuko biraruhije kubona umubyeyi azigisha umwana ko kunywa inzoga ari bibi, kandi abonise cyangwa nyina azinywa. Biraruhije kubwira umwana ko guhora ku byuma bya mudasobwa ari bibi, kandi umwana abona n'amasaha make umubyeyi ari mu rugo atajya aboneka aba kuri bya byuma bya mudasobwa. Biraruhije kubuza umwana gukina urusimbi, kandi abona na se yirirwa tega amafaranga uko amakipe y'umupira ari buze gutsindana. Ni ukuvuga ngo umubyeyi fata icyemezo, ugire aho uhagarara ku bijyanye n'ibiyobyabwenge, kandi utange urugero rwiza. Fasha abana bawe kwiyubakamo icyizere, bityo bagire ubushobozi buhamye butuma badakenera gutinyurwa n'ibiyobyabwenge, ahubwo biyizere, bumve ko bashoboye, kandi niba bagize ibyago byo kudashobora ikintu runaka ntibacike intege, bakomeze kugeza ubwo bagera ku rugero rukwiriye. Impamvu rero ni uko uzasanga urubyiruko rwinshi rukoresha ibiyobyabwenge, usanga rukubwira ko rubitangira rugira ngo rugire akantu k'akanyabugabo, abashe gushira ubwoba, abashe gutinyuka ikintu cyari cyaramunaniye, n'ibindi n'ibindi.
ariko nuramuka ureze umwana wawe umwumvisha ko ushaka ari ugushobora bizamwubakamo icyizere ariko numurera umunyega umwereka ko ntacyo azimarira umutesha agaciro ubwo urimo kumutegura kuzashaka ikimutera akanyabugabo gira urugo rurimo amahoro rutabamo intonganya rutabamo amahane n'amakimbirane kuko urugo ruhoramo amahane n'amakimbirane bituma abana bo muri urwo rugo bakura bahungabanye iyo bahungabanye rero bagenda batakaza ubushobozi bumwe na bumwe bw'umubiri butuma babasha gukura uko bikwiye ubwo rero bagatangira gushakira umuti mu biyobyabwenge nahawe rero ho kubungabunga umutekano w'urugo rwawe bizatuma abana bakura neza gerageza koroshya mu burere uha abana ariko bidakuyeho ko amategeko yo mu rugo rwawe yubahirizwa cyane cyane ku burere butangwa ku bana bamaze kugimbuka aba ntibashaka ko ubahozaho ijisho ariko nanone ntubatererane muganire ubagire inshuti ibyo ushaka uko wifuza ko amategeko mu rugo rwawe yakurikizwa mu bivugane byose maze muvugane n'igihe bitakizwe mu bikorwa uko bizajya bigenda kandi iteka ryose mbere yo guhana umukobwa wawe cyangwa umuhungu wawe byaba byiza mubanje mukaganira ngo banze umenye impamvu yamuteye gukora ibyo mutari mwemeranyijweho ubone kubifataho icyemezo navuga mu ijambo rimwe ngo nubwo kurera abana bagimbutse ndavuga abingimbi n'abangavu bitoroha ariko irinde nawe kubasharirira yaba ibiyobyabwenge bimwebwa cyangwa bihumekwa ndetse n'ibijyana n'imyitwarire y'umuntu nk'uko natangiye mbivuga ndabona za filime twavugaga z'urukozasoni za siporo urusimbi byose akenshi usanga inyuma yabyo hihishe ubwoba nakwita ubwo burwayi ariko mu ndimi z'amahanga nakwita anxiety cyangwa anxiety niyo mpamvu umuti wa mbere ari ukuvura impamvu yaguteye gukoresha ibiyobyabwenge kuruta kugufasha kureka iyo ngeso kuko igihe icyayiguteye kigihari ntabwo bizoroha kugufasha kubicikaho aha ndagira ngo mbwire n'abanywa ikawa ngo twayivuzeho gato yakoda ishobora kuba ikiyobyabwenge harimo abayunga bazi yuko nayo ntacyo itwaye ariko umenya ko nayo yica ubuzima kandi ituma uyimenyereye aba imbata yayo kandi uko ugenda unywa akayiko kamwe niko wongera kugera ubwo unywa byinshi ku munsi ikaguhindukira ikiyobyabwenge impuguke mu by'ubuzima bw'abantu zivuga ko iyo ufashe ikawa irengeje 250 mg ku munsi aha ngaho ushobora kwibaza ati nyinshi cyane sinazigezaho ariko se nimba unywa amatasi 5 cyangwa 6 y'ikawa buri munsi cyangwa ibikombe 5-6 by'ikawa buri munsi urumva bitashoboka icyo gihe rero nta bitandukanira n'ibindi biyobyabwenge bisanzwe kuko akenshi ituma usa nk'uwumva ugize imbaraga zidasanzwe ntusinzire ugakomeza ukaba maso ukagira ibibazo bijyanye n'urwungano ngogozi cyangwa system digestive ubwo rero n'abandi baba bafite akazi kenshi bananirwa bagahita banywa agakawa kugira ngo bakomeze bongere bumve ko babaye bashya bagize imbaraga bamenye ko bari kwimenyereza ibiyobyabwenge Imana yaremye umuntu neza iyo umubiri unaniwe uravuga niba unaniwe uruhuri wishaka kuwuha indi mbaraga kugira ngo ukomeze uwukoreshe kuko bizawutera gucika intege ndetse bigusigire n'ingaruka zitandukanye bizaba bikomeye kuzavura izo ngaruka zitandukanye kuruta uko wari kuba wawuruhuye igihe byari ngombwa abantu bose bakamenya aho nyuze bati mube maso dore cyakijura cyahageze sinarinzi kuriganya kuma iki ntakakibura ariko rimwe bakamfata maze ngakubitwa bikomeye nyuma Yesu wangiriye neza aho wankuye sizahibagirwa bashishambwire n'abandi bose bamenye ko ugira neza nyuma Yesu wangiriye neza aho wankuye sizahibagirwa bashishambwire n'abandi bose bamenye ko ukizi byaha bamenye ko ugira neza bamenye ko ukizi byaha
menyeko tanga mahoro chimwa Yesu wanjiri eneza. Ese watangiye gukoresha ibiyobyabwenge we yakwifata ati iyo umuntu akoresha ibiyobyabwenge ntabwo bigira ingaruka kuri we gusa ahubwo no ku muryango we cyangwa bamuzengurutse nabo barahababarira. Niba tuvuga urugero ari umwana mu muryango unywa inzoga akeneye amafaranga yo kuzigura ntayakorera biramusaba gushakisha uburyo bwose agomba kuyabona aratangira kugavura. Niba mutumye kujya guhaha nk'ikintu runaka ugenda ugura ibiro bitanu by'ibirayi aragura bine cyangwa agure bitatu n'igice akureho makeya cyangwa yasaguye ntayagarure kugira ngo abone ayo kugura za nzoga. Kandi uzasanga ko inzoga ziba zihenze kenshi bashakisha twa dufaranga duke tugura za nzoga zidahenze arizo zica abantu cyane kuko ziriya zidahenze z'inkorano ntiziba zanapimwe za nzoga ziba zigenda zikica intekerezo ku buryo bukomeye cyane. Niba yabuze muri ubwo buryo rero wendi waba aribo bihahira atabasha kubona uko yagavura uzasanga yiba mu rugo cyangwa atangire kugurisha ibikoresho byo mu rugo atangire no kubeshya ko yibwe kandi yagiye muri izo ngeso. Ibyo rero biratuma umuryango ugira ingorane ubwumvikane bube buke noneho yanataha yabinyweye cyangwa agataha yasinze agataha atongana arwana nabo mu rugo agira gute bigatuma hatangira kuvuka amakimbirane. Ababyeyi rero bamenye yuko umwana akoresha ibiyobyabwenge usanga asa nk'uha wakato yaba n'abavandimwe muhakato agateraganwa akitwa amazina ashoboka mabi yose agateshwa agaciro. Mubyeyi ndashaka kumenyesha ko nimba witwara gutyo menya ko aho gufasha umwana wawe uri kumwongerera ibibazo ahubwo uwo nguwo niwe ukeneye kwitabwaho no kumvwa biruseho. Ibyiza ko niba ubona bidakunda mwashaka ubufasha kubahuguriwe gufasha abo bantu noneho kamufasha gukurikiza gahunda bamuha kugira ngo muzagire icyo mugeraho gifatika. Ni byiza gushima intambwe nto uwo muntu agenda atera umukobwa wawe cyangwa umuhungu wawe agenda atera niba yirije umunsi atabikoresheje ukamushimira byaba na ngombwa ukamugurira ikindi kintu akunda ubona yari akeneye ukamwereka ko bikunejeje kubw'intambwe yateye ariko irinde kumugurira icyamusubiza muri bya biyobyabwenge. Ni byiza rero ko nibi wamuha uruhushya kwaje gukusaba ati ngiye kugira ngo nshimbe ndashaka kushyirwa kujya gusura inshuti zanjye. Ni byiza ko uruhushya warumuha ukamwemerera uruhushya rwo gusohoka cyangwa gusura abandi bana ariko akirinda kongera gukoresha bya bintu. Ni byiza kumubuza kongera guhura na bya bintu atarakomera ndavuga ataramara igihe abiretse ngo umenye ko koko yakize kuko akenshi abantu barimo kurwana intambara yo kubireka ibiyobyabwenge iyo bongeye bakagira aho bacurwaho bya bintu bakoreshaga bakiva muri ibyo bintu bakiri batoya muri ibyo bintu bataramara igihe kinini babiritse usanga bongi bagize ibyago byo kongera kugwa muri cyacu cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Niyo mpamvu ugomba kumurinda ko yajyana babicururiza cyangwa yabona babikoresha kuko niyo yumvise nk'abamwitabiye yumvise akotsi kitabi usanga buri amahoro agashaka kongera kurinywa yumvishije umwotsi gusa. Ni byiza rero ko yashyirwa mu bujyanama bw'itsinda ni kuvuga abantu bahuje ikibazo kimwe bakajya hamwe bakigishanya. Ibi bifasha abagize ubutwari bwo kubireka uko babigenje bigatuma n'abashya babona ko bishoboka maze bagaterana imbaraga bagakira vuba. Mu bihugu byateye imbere usanga bagira amatsinda afasha abanywa inzoga kuzireka bakagira amatsinda afasha abanywa urumogi kurureka bakagira amatsinda afasha abareba za filime z'urukozasoni kubireka bakagira amatsinda afasha abakina imikino itegerwa amafaranga kubireka ibyo dufata nk'urusimbi ndetse n'ibindi n'ibindi. Ibi birafasha cyane kuko iyo umuntu wo mu buvuzi abwiye umurwayi ngo cyangwa abwiye umuntu uje kumureba ati reka inzoga nimbi zireke ntabwo uwo muntu abyumva kimwe nk'iyabibwiwe n'uwazinyweye zagizeho ingaruka waziretse kuko waba yumva ko yumva uburyo ki bitoroshye ariko iyo ari undi muntu ubigusaba wumva ko ari ku kazi ariho cyangwa ko ari inshingano ze. Ibyo rero bituma uwabaye imbata ibiyobyabwenge atamwumva vuba ariko iyo abonye ubimwigisha kandi amuhamiriza ko bishoboka kuko nawe yarabikoresheje yarabishoboye byo bimutera imbaraga bigatuma nawe agira ubushake bwo kugira icyo akora. Ndagira ngo nkumenyeshe ko ibi byose bishobokera ufite ubushake bwo kubireka ariko bikaba byaramunaniye. Iyo adafite ubushake ntabwo byoroshye kumufasha kuko guhindura undi
biragorana akenshi ntibinashoboka ahubwo umuntu niwe wihindura we ubwe akifatira icyemezo kandi akagerageza gushyira mu bikorwa ibyemezo yafashe atwe tuhagirira ingorane cyane n'ababyeyi yamenya ko umwana wanywa itabi cyangwa nk'urumogi agatavuga ati ndashaka mumfashirize umwana ariko urumogi mu gihe umwana wataragira iki kintu cyo kubari kugira ubushake bwo gusaba ngo urumogi ni rubi rwarananiye kurureka ariko ndashaka kureka yari uje ufite ubwo bushake birashoboka ariko yari umubyeyi ushaka ku mwana wari kuri umugi ntibikunda niyo mpamvu uruhare rwa mbere rw'umubyeyi ni ukwereka umwana ikibazo akamenya ko yiteguye kumufasha kandi ko hari abamufasha no kugira ngo amwubakemo ubushake umwana yagira ubushake rero akabona kuza gushaka ubujyanama uwo muntu wabaye imbata y'ibiyobyabwenge ufite ubushake bwo kubireka cyangwa urimo kurwanya intambara yo kubireka akeneye kugira icyo akora kuko iyo ntacyo ukora wirirwa mu rugo uryamye cyangwa wicaye ni ikibazo nawe ugeraho kumva ntacyo umaze niyo mpamvu akeneye guhabwa inshingano nto niyo byaba nta gihembo ari bubikuremo cy'amafaranga ariko nigirirwe yicaye ntacyo akora kuko ko yicaye ntacyo akora bituma bwa bushake bagushaka kugira gusubira muri bya biyobyabwenge bubyuka akeneye abamwigisha ko umuntu ashobora kuryoherwa n'ubuzima akaba yanakwinezeza adakoresheje ibiyobyabwenge ibyo azabifashwamo n'abavandimwe n'umuryango ni byiza kugira umuntu umuba hafi kandi ukomeza kumufasha muri urwo rugendo rw'ubuzima imyemerere igira uruhare runini cyane mu gufasha abantu kureka ibiyobyabwenge hari ibyo tuzi ko no kubikoresha ari icyaha nk'inzoga n'itabi nubwo amategeko atabihana kandi bikaba bizwi ko atari byiza kubikoresha ni ukurenga ku itegeko ry'Imana ni ukuvuga rero ko iyo wemera Imana hari byinshi ugenda ucikaho buhoro buhoro kandi iyo wabikoreshaga ukibuka ko ari bibi ukenera kubireka ufashijwe n'Imana kuko nta kinanira kandi ishobora byose ababikoresha rero akenshi bagira umutima wo kwishinja kuko baba bazi yuko bakoze ibinyuranyije n'ubushake bw'Imana ariko Imana ikunda umunyabyaha nacyo cyazanye Yesu mu isi niba rero ushaka gukira ingeso iyo ari yo yose ndetse n'ibiyobyabwenge birimo hari uwiteguye kugufasha icyo ategereje gusa n'ubushake bwawe ubundi akakuba hafi muri byose hari amagambo aboneka mu gitabo cya Yesaya igice cya 41 umurongo wa 10 haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe ntukihebe kuko ndi Imana yawe nzajya ngukomeza ni koko nzajya ngutabara kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye ni ukuvuga ngo Imana yiteguye kutwakira uko twaba tumeze kose aho twaba tugeze hose icyo ishaka ni ubushake bwacu emera ko ntacyo ushoboye ariko hari uwakuremye ushobora kongera kukurema bushya kandi ufite ubushobozi bwo kuba wareka ingeso runaka uwo muntu abifitemo ubushobozi ha ubushake bwawe Imana yibwira intege zawe maze ubushobozi ubuyirekere gerageza kwigenzura urebe inyungu wakuye mu biyobyabwenge ndetse urebe n'igihombo byaguteje saba Imana igukize kandi guha ubushobozi bwo kutongera kujya mu biyobyabwenge ibyo uzabishobozwa n'isengesho rihoraho ndetse no kwiga ijambo ry'Imana imbaraga uzakura mu mubano n'Imana zizakubashisha kureka ibyakunaniye byose gerageza amasezerano y'Imana bizashoboka ikiganiro cyacu kirangiriye aha naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara dusenge data wera mucunguzi w'ubugingo bwacu gushimiye igikorwa cyiza wadukoreye ubwo wemeraga kumena amaraso ku musaraba ngo tubaturwe warakoze data satani akomeza kuduca intege akadushyira mu bibi bitandukanye ariko nubwo ari umurwanyi sumuneshe ngaho rero ngwino ufashe umwana wawe wese satani yagize ingaruzwa muheto wabaswe n'ibiyobyabwenge umubature maze nawe amenye urukundo rwawe kandi anezerwe kuko nicyo waremeye umuntu bityo yitegure kuba umutahajuru kandi n'abana b'urubyiruko turabakweretse Uwiteka ngo barinde ubafashe ubereke inzira kuko utatubereye ababyeyi baba baruhira ubusa abo bana rero baragukeneye ngo babashe gucika umubisha ntibazajye muri izo ngeso urakoze kutwumva kandi ukadusubiza mbyambaje mu izina ryiza rya Yesu amen tekereza neza ugire ubuzima Ese bireba ndaye nawe birakureba umva re tega amatwi byiteho nawe birakureba twese biratureba
ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4.